Imana irashaka kumenya ibi uyu munsi. Intambara. Soma Gutegeka igice cya 20 umurongo wa 4: "Kuko Iteka Imana yanyu ari ijyana namwe ngo barwanire n'ababisha banyu bakize." Birashoboka yuko uri mu ntambara binyuriye mu mibanire yawe n'uwo mwashakanye, bikaba bishoboka yuko uri mu ntambara n'inshuti zawe n'ubuzima bwawe, nawe mukorana mu kazi cyangwa se muri bizinesi yawe n'ahandi. Birashoboka yuko byageze aho urira amarira menshi. Birashoboka yuko wasenze cyane, ndetse rimwe na rimwe ukora amasengesho nta n'icyo ukoza mu kanwa, gusa warizeye. Nyamara nubwo wakoze biriya byose ndetse n'ibindi tutavuze, urugamba rurakomeye kandi ntiruhwema kugaragaza ubukana bwinshi. Mwene Data, komera kandi ushikame ku Mana. Ibuka yuko Imana ariyo soko yawe, niyo mbaraga zawe, kandi niyo ikuneshereza. Ibyo byose uhanganye nabyo, wibuke yuko ari ibintu, ni umutungo. Nubwo byashiraho bikarangira, humura, Imana yiteguye kukuremera ibindi bishya, ndetse yanagukubira kabiri ibyo wabuze. Mu ntambara ufite imbere yawe, nawe gerageza kwirwanira mu buryo bukwiriye kandi bwemewe n'Imana. Ntuzakoreshe uburyo buyitesha agaciro no kuyikoza isoni mu banyamahanga. Nubwo Imana izakurwanira kugira ngo iguhe intsinzi, ujye ugerageza no kuyegera. Yibaze n'ibyo uhanganye nabyo ubibona. Soma ijambo ryayo, komeza usenge, gerageza kumva ijwi ry'Imana. Ntuzigere ureka kwiringira Uwiteka, kuko nubwo ibintu byaba bimeze nabi gute, humura, ntabwo uri wenyine. Imana izajya ijyana nawe mu ntambwe uzagerageza gutera zose, yarabyiyemeje. Ntabwo Imana izaguhana, ntabwo Imana izagutererana. Ibuka Daniyeli mu rwobo rw'intare ndetse n'abandi bakurambere batubanjirije. Wibuka ko Imana yajyaga ibatabara mu bibazo n'ibigeragezo babaga bafite, maze nawe bigutere gukomera ndetse no guhanga amaso ku Mana. Izajya ikujya imbere, kandi wibuke yuko ituye muri wowe binyuriye mu Mwuka Wera ukurimo. Imana izagufasha kurwana rero, ndetse komera kandi ushikame. Mu mwanya mutoya uraza rwose kubona agakiza k'Imana yawe. Kugira ngo ubone ubutabazi bw'Imana, urasabwa kwihana ibyaha byawe. Niba uri umunyabyaha, nta kintu na kimwe uzasaba Imana ngo ikumve. Ahubwo ca bugufi maze wihane ibyaha byawe byose, nibwo uzayitabaza maze ikumve. Reka dusenge. Data, urakoze ko urwanirira mu ntambara zitandukanye njya mpura nazo hano ku isi. Utari mu ruhande rwanjye, ntabwo nabasha gutsinda. Jya guhora nguhanzeho amaso kugira ngo nkomeze kandi urusheho no kurwanirira. Mbabarire gukiranirwa kwanjye, kandi ujye umpa guhora nkwegera, kuko nibwo nzarushaho gukomezwa nawe. Mpa guhora nkwegera, Mana, mu izina rya Yesu Kirisito, amena. Ubu butumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo mu magambo ahinnye izwi nka NEMI. Mwatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemievangelisme@yahoo.com, cyangwa se nanone mukatwandikira kuri WhatsApp ukoresheje ikimenyetso cyo guteranya 141 232 650 34.